ndagusuje nkwifuriza ibihe byiza ndetse mboneho akanya ko kwifuriza ikase wewe semo kubana natwe nkwibutse ko iyi ari Kigali News ukomeje gukurikira ishakiro rukumbi ry'amakuru yisewe mu Rwanda kuri ubu mu Rwanda abayobozi bagera kuri batandatu kandi bakomeye bamaze gusezera ku kazi kabo ariko kandi icyaba cyatumye basezera abantu batandukanye bikomeje kuba bagira ubwoba bukomeye bakibaza impamvu abayobozi nk'aba batinyuka gukora ikintu nk'iki ari nacyo cyatumye begura ku mirimo yabo niki aba bayobozi bakoze cyatumye cyangwa se cyabateye kugira ubwoba bakagambirira no kwegura ku nshingano zabo ibi byose ni bikubiye makuru twaguteguriye icyo tugusaba nuko wadutera inkunga uyu munsi maze ukareba munsi ya kino kiganiro handitse ijambo subscribe cyangwa sabone harebe maze ukandeho n'akazogera kahaza ugakande kugira ngo wemeze ko byiteka ryose uzahorana natwe ko ndetse uzahora uri nimero ya mbere mu kuzajya ubona ibiganiro n'amakuru tudahwema kugutegura no kukugezaho umunsi ku munsi reka twitse gato ubundi tuze tukuramburire iby'aya makuru baba bayobozi batandatu bamaze gusezera ku kazi kabo nongeye kuguha ikaze nk'ibisanzwe iyi ni Kigali News ukomeje gukurikira iri ni ryo shakiro rukumbi ry'amakuru yizewe mu Rwanda kuri ubu mu Rwanda hari kuvugwa inkuru yateye abantu batandukanye kwikanga nyuma y'uko bitangajwe yuko abayobozi bagera kuri batandatu bikekwa ko baba bamaze gusezera ku kazi kabo kandi kindi aba bakarabuzi bakomeye ndetse bari bari mu nama cyangwa se bari bari mu nzego zifata ibyemezo hano mu Rwanda aba bayobozi bafashe icyemezo cyo kuba basezera akazi kabo amakuru ahari avuga yuko bituruka ku makosa atandukanye bagiye bakora mu bihe binyuranye icyakora ngo ibi bikaba byabateye ipfunwe maze bagafata umwanzuro wo kuba bahita basezera akazi nta yindi nteguza n'imwe umunyamabanga nshingwabikorwa w'akarere ka Muhanga Bizumuremyi Ali Bashiri umunyamabanga nshingwabikorwa w'akarere ka Rulindo Kanyangira Inyasi umuyobozi w'imirimo rusange cyangwa se DM w'akarere ka Huye Muhanguzi Godfrey ndetse n'abandi bayobozi bagera kuri bane biravugwa ko kuri ubu ngubu bamaze kwandikira inzego z'ubuyobozi basezera mu nshingano zabo bari bafite ngo bishingiye ku mpamvu itigeze itangazwa amakuru twakurikiranye ndetse kuri ubu ngubu dufite avuga yuko umunyamabanga nshingwabikorwa w'akarere ka Muhanga Bizumuremyi Ali Bashiri ndetse na mugenzi we baguranye mu karere cyangwa se mu kuyobora uturere ku myanya w'akarere ka Rulindo ariwe Kanyangire Inyasi hamwe n'umuyobozi w'imirimo rusange DM w'akarere ka Huye Muhanguzi Godfrey bamaze gusezera cyangwa se bamaze kuva ku kazi bari bashinzwe aya makuru ahari avuga kandi ko ngo mu bandi bayobozi banditse basezera ku mirimo harimo umuyobozi w'ishami ry'ubutegetsi n'imari mu karere ka Rulindo Mugisha Delice umuyobozi w'ishami ry'ubutaka imiturire n'ibikorwa remezo ibizwi nka One Stop Center mu karere ka Rulindo bavugirije Juvenali ndetse na Niyonsenga umuyobozi w'ishami ry'ubutaka imiturire n'ibikorwa remezo mu karere ka Gicumbi bose bamaze kwandika basezera ku kazi bari basanzwe bashinzwe aya makuru kandi yamenyekanye avuga yuko aba bose bahoze bakorera mu karere ka Rulindo bamwe baza guhabwa mitasiyo mu buryo butumvikana bamwe ngo baje koherezwa mu turere dutandukanye turimo Muhanga Huye ndetse na Gicumbi bikavugwa yuko ababaye cyangwa se ababahaye iyi mitasiyo bashakaga kuzimanganya ibimenyetso by'inyereza ry'amafaranga y'ingurane z'abaturage bashinjwa ko ngo basangiraga ndetse bakaba baranayanyereje uwatanze amakuru utashatse ko amazina yatangazwa yagize ati bose bahuriye kuri dosiye imwe kuko bahaye amafaranga y'ingurane abaturage ariko bakaza kuyaha abaturage atagenewe kandi ngo abaturage bayahawe bakaba batari bari no ku rutonde rw'abagombaga kuyahabwa bikavugwa yuko iyo myirondoro y'abahawe ayo mafaranga ari baringa kuko abayahawe nta butaka bari bafite muri aka gace
biravugwa kandi ko abagombaga guhabwa aya mafaranga ngo bafite ubutaka bategetse bayabona ngo kuko yaraje kwishyuza ku karere ngo bababwiraga yuko aya mafaranga bamaze kuyabona gusa kugeza aka kanya nubwo ubu bwegure buvugwa nta rwego na rumwe rwa leta rwari rwigera rutangaza icyerekeye aya makuru icyakora twagerageje kuvugisha abayobozi muri sanjyana masakarere dutandukanye haba Muhanga ndetse na Rulindo ariko batubwira yuko nta baruwa bari babona z'aba bayobozi basezera ku mirimo yabo aba bose kandi bigeze gufungwa bashinjwa kunyereza amafaranga y'ingurane icyakora baza kurekurwa by'agateganyo gusa icyatumye abantu batandukanye bongera kubigarukaho nuko aba bayobozi baje kwandika basezerera icyarimwe nubwo kugeza ubu amakuru ku byerekeye ku kuba aba bose basezera akazi byari bitaramenyekana nk'uko aba babitangaje usibye kandi aya makuru andi makuru ahari avuga yuko nyuma yuko icyuko cy'u Burundi umuyobozi wacyo atangaje ibikomeye ku Rwanda kuri ubu ngubu u Burundi bwamaze guhindura imvugo ku ijambo rya perezida wabo Ndayishimiye Evariste ku gihugu cy'u Rwanda leta y'u Burundi yahakanye yivuye inyuma amagambo ya perezida w'u Burundi Ndayishimiye Evariste aho yatangaje yuko azafasha urubyiruko rw'abanyarwanda gukuraho ubutegetsi bw'u Rwanda ubwo yitabiraga irahira rya perezida mugenzi we Felix Antoine Tshisekedi Kilombo mu muhango wabaye kwa 2024 nyuma yaje guhura n'urubyiruko rwa Kinshasa nk'umukuru w'igihugu urushinzwe mu muryango wa Afurika yunze ubumwe maze atangaza amagambo benshi bise ko ari imenamutwe mu ijambo yagejeje kuri urwo rubyiruko yatangaje yuko azafasha urwo mu Rwanda gukuraho ubutegetsi bw'u Rwanda Ndayishimiye yagize ati urugamba turiho rugomba gukomeza kugeza ubwo n'abaturage b'u Rwanda batangiye kugaragaza igitutu kuko ntekereza ko urubyiruko rw'u Rwanda rudashobora kwemera gukomeza kuba ifungwa mu karere nyuma y'iryo jambo u Rwanda rwamaganye ayo magambo rugaragaza yuko bidakwiriye ko umukuru w'igihugu cy'abaturanyi ashishikariza abaturage gukuraho ubuyobozi cyangwa se umuyobozi wabo kandi yuko bihabanye n'amahame ya Afurika yunze ubumwe umunyamabanga mukuru wa leta mu biro bya perezida w'u Burundi Jerome Niyonzima mu itangazo yashyize hanze ku 23/2024 yahakanye yivuye inyuma amagambo yavuzwe na Evariste Ndayishimiye muri iryo tangazo yavuze yuko Ndayishimiye atatangaje umugambi wo gukuraho ubutegetsi bw'u Rwanda ahubwo ko yababajwe n'uko urubyiruko rw'u Rwanda rutaboneka mu mahuriro y'akarere kugira ngo ruganire n'abandi ndetse aruhamagarira kuzajya rwitabira muri iryo tangazo avuga yuko u Rwanda rwagize uruhare mu guhindura ubutumwa bwa Ndayishimiye rugamije kurangaza abantu ngo batite ku kibazo nyakuri cyakuruye umwuka mubi hagati y'ibihugu byombi uyu mutegetsi mu Burundi avuga yuko u Rwanda rwanze kohereza u Burundi abagerageje guhirika ubutegetsi bwa Nkurunziza 2015 kandi ngo nibo bwo nko bw'umutwe w'iterabwoba rya Reditabara udahwema gushyira u Burundi mu kiriyo mu itangazo ya Leta y'u Burundi ivuga yuko ishishikajwe no guharanira amahoro n'umutekano w'akarere aho kubizambya no gukora amarorerwa iyi ni Kigali News ukomeje gukurikira ishakiro rukumbi ry'amakuru yisewe mu Rwanda turugusaba ko dutera inkunga uyu munsi basukareba munsi iki kiganiro handitse subscribe cyangwa sabone harebe masukandeho n'akazogera kahaza ugakande kugira ngo ushimangire ko by'iteka ryose uzahorana natwe ko ndetse uzahorana nimero ya mbere mu kuzajya ubona ibiganiro n'amakuru tudahwema kugutegura no kukugezaho umunsi ku munsi nimukomeze mugire ibihe byiza muri byose kandi muhahe muronke.